ni nko kugitiza reka mbivuge gutyo gutiza ni nko kugitiza ukemera kuba waryamana n'umuntu kugira ngo aguhe amafaranga abana b'abakobwa muri uyu mwaka 2023 turimo dusoza babaye inkuru ubusinzi kwambara nabi I mean kwiyandarika muri rusange niki cyabaye ku bakobwa bacu cyabagejeje kuri icyo kigero kuko mu yindi myaka ntabyo twari tuzi usinda abakobwa b'inyarugenge umwana yanywa ikazi ari ukuyinywa inzoga rega ntago ari ikibazo ahubwo icyo zagukoresheje nicyo kiba ikibazo kuguteretarega umuntu umukobwa wese arateretwa arateretwa ahubwo uko ubyakira cyangwa uburyo ubyitwaramo none kuri kubabuza ntabwo ndi kubabuza kunterita mva mu ntereta rwose bizahira nta kibazo rega umuntu uje nko kugutereta ni iki yitwaza ka nongere nkwikaze nkwifuriza kugira ibihe byiza we wahisemo kubana natwe kuri Bimedia TV in association with the ME entertainment turi kumwe n'umukobwa mwiza ndaza kukwakira gutyo ntangiye vuga ko uri umukobwa mwiza naba nkabije aya abakabije cyangwa wese umva usheshe urumeza yego amakuru nkoreshe ryarindi cyangwa urababwira irisanzwe aya gakoresheje isanzwe ubwo uratangira wibwira abanyarwanda kugira ngo buri abanyarwanda bakunda umuntu baganira bamuzi nitwa ELIANNE yego urasa neza by the way urakoze cyane eri amakuru amakuru ni meza abantu like na bwa mbere nge nkikubona nabanje kwitiranya n'umwana w'umukobwa uri guca ibintu ku mbuga uhe uci ibintu mu gitaramo cya Danina none Nawe. Na mwana uzi wari wamanitse gutya ibintu hano hari ibintu bigaragara. Eh. Ha. Reka nze nyikwereke. Ari umwana w'umukobwa mu minsi ishize wagaragaye mu gitaramo cya Danina none. Yizihiwe ariko ibice bimwe byibanga bijya ku karubanda. Ubwo abantu barimo baranayibona abakunzi bacu. Nari nabitiranyije. Ntabwo ntabandi bantu bigeze babitiranya. Oya nawe waramubonye se nyuma we naramubonye like warusa uramuzi nubwa mbere nari mubonye biriya bintu kuri wowe ubifata ute wabibonye ute ubonye iriya foto umukobwa mugenzi wawe bice byibanga biri ku karubanda noneho ahantu hahuriye abantu benshi nka kuriya kuri wowe wabibonye ute ndakeka ntago ari we wambara kuriya gusa ntago nyine kuba byarabaye bakamufotora ifoto nk'iriya ni nk'impanuka wenda wayifotoye yarafite icyo agambiriye ariko we nkeka ko kuba yaje yambaye bisanzwe icyabayeho nuko yahagurutse wenda yishimye yazamura amaboko bikarangira nyine hari ibintu biri kugenda bigaragara none se ubwo bikarangira ikosa ribaye iryo wafotoye oya ntabwo ari iryo wafotoye kuko umuntu wese afotora ifoto ifite igisobanuro yego hanyuma muri bombi ikosa ni iryande kuko urumva none se kwambara kuriya kwambara okay ntago bishimishije wenda nk'umuco w'igihugu cyacu ngo bimeze ntago bishimishije kwambara imyenda imeze kuriya gusa umuntu yambara ikintu yishimiye ntago ari kosa kuba yarambaye ariko kwambara ibyo wishimiye ukamenya naho ugarukiriza ugiye kubyina ugiye utashyizemo nakakenda k'imbere kandi wambaye umwenda mugufi none se tuvuge ko atarabizi ko ibyo bintu biri bubeho abona yarishimye akarengera akaba ariyo mpamvu nyine ariko barabashinja ko abakobwa imyambarire yanyu n'ubundi idahwitse gute nyine ukuntu abakobwa b'inyarugenge musigaye mwambara ngo biragoranye ntabwo mbizi kuri wowe imyambarire y'abakobwa b'i Kigali uri ko uyibona gute
wenda harabo twa harabo harukuntu twambara tukarengera ariko nkeka ko umuntu wese yambara ikintu kimushimishije kuri wowe rero iyo umuntu yarengereye aba yambaye gute like kugeza kuri extent nyine uravuze ngo hari ubwo twambara tukarengera iyo yarengereye aba yambaye gute kuba yakambara nk'imyenda y'imbere mu ruhame atagiye koga akenshi tuziko tuyambara tugiye nko koga ku mazi wowe akaba yayambara nyine like ari kugenda mu muhanda ubwo numva ko ashobora kuba yarengereye imyenda y'imbere gusa ubwo ni aka hano nako hepfo ariko se hari noneho ngo nako ntimukikikoza akahe twenda tw'imbere ntago mbizi kuko nabo iyo nkuru byaza bikunze ariko yakunyuze mu matwi ko tutakitwikoza wenda si mwese ariko abenshi batakitwikoza ntago mbizi pe nubwa mbere ubyumvise se ntago ari ubwa mbere mbyumvise gusa nta gihamya ndabona ku buryo navuga ko ari byo utekereza ko bibaye ari byo byaba biterwa n'iki kuba abakobwa batakikoza utwenda tw'imbere aho nyine yaba afite impamvu ze okay reka turebe nyine afite impamvu ze reka turebe mu mboni zawe utekereza ko impamvu yabitera ari iyi ko wenda gashobora kuba kamubangamiye ayo bagahitamo kugasiga eh agahitamo kugasiga akambara bimworoheye hanyuma se hari ubwo tuvuga ngo abakobwa bataye umuco bigahinduka indirimbo wemeranya uhamanya n'abantu bavuga gutyo bavuga ko abakobwa bataye umuco ntabwo nemeranya nabo ubona bashingira kuki bagira izo bashobora kuba bashingira nyine kuko hari abantu baba batamenyereye kubona abantu wenda imyambarire akaba amenyereye kubona imyambarire imwe yagera hirya yabo n'indi myambarire akavuga ngo abantu bataye umuco ariko ntabwo numva ko umuntu kuba yambaye ikanzu ngufi cyangwa kuba yambaye ijipo ngufi bivuga ko yataye umuco Elia ariko ngira ngo waba uri kwirengagiza kubera ko umuco nyarwanda se wemerera abantu kwambara gutyo wemerera kwambara muri ubwo buryo ubundi busanzwe wambara umwenda bitewe n'aho ugiye navuga ko umuco nyarwanda nawo ntabwo watubuza kwambara nyine imyenda uko twifuza ariko nanone tutarengereye gusa hari umuntu ushobora okay ugiye muri pati ntabwo uri bwambare ikanzu igera hasi cyangwa ngo wambare ipantaro ushobora kwambara nyine ikanzu ngufi nanone utarengereye ntabwo umuco nyarwanda ibyo ngibyo bibuze ariko bakabashinja n'ubusinzi urumva abana b'abakobwa muri uyu mwaka 2023 turimo dusoza babaye inkuru ubusinzi kwambara nabi kwiyandarika muri rusange niki cyabaye ku bakobwa bacu cyabagejeje kuri icyo kigero kuko mu yindi myaka ntabyo twari tuza usinda abakobwa b'inyarugenge umwana yanywa ikazi ari ukuyinywa inzoga rega ntago ari ikibazo ahubwo icyo zagukoresheje nicyo kiba ikibazo hanyuma se ko atari ikibazo ariko sinzi mu mboni zawe ubusinzi bwo urabubona ko mu bakobwa bwabaye nk'ubu bwabaye advanced yego byatewe n'iki byo buri wese nyine akora ikintu bitewe ni hari abitwaza ngo bafite ibibazo kuzinywa gusa ntabwo nzi ko inzoga zituma depression ntabwo bivuga ko depression ntabwo ituma umuntu anywa inzoga ngo ageze ku rwego rundi nyine rudashimishije wigeze ugira depression njyewe ntayo nagize wigeze se ugera mu gihe nyine wumva ufite ibibazo bikuremereye ibibazo turabigira yego umwana w'umukobwa wagira ibibazo umuti wakoresheje n'ubuhe kugira ngo nawe wende umuhe n'urugero rw'ikibazo waba waragize then umuhe n'inama y'uburyo wakivuyemo njyewe ikibazo urugero rw'ikibazo nagize ni ukubura ababyeyi nyine bandeze ntabwo ari ababyeyi banjye gusa abantu bandeze nyine nakuze bandera kubabura nicyo kibazo nagize kuko urumva abantu bakureze kuva uri uruhinja kugeza umaze gukura nk'aha ngeze kubabura nyine nko kububuza umubyeyi wawe ikintu nyine ukuntu nabigenje ntago rega ntago kugira ibibazo bituma umuntu avuga ngo ndabivuga ahantu hose cyangwa ngo ndanywa inzoga izo nzoga bavugaga cyangwa mu biyobyabwenge ahubwo ku wowe ureba aho bari bagejeje icyo nyine icyo bari bagezeho cyangwa icyo bari batarageraho ukaba ariho uhera ukavuga ntazabakoze isoni n'imbi ibintu ntarabikoze bariho kuki nabikora batakiriho
nyine uhora wumva njyewe nk'uko mbifata kuri njyewe mpora numva ko aho bari bandeba ko nta kintu kibi nkwiriye gukora ko ngomba nyine kubahesha ishema bakavuga nubwo bamureze nubwo bagiye ntabwo bamureze nabi bakavuga ko ngo umukobwa umwe aba mubi agatukisha abandi ntabwo ujye ugira ikimwaro cyo kuba wenda uri muri sosiyete irimo abakobwa bameze gutyo aho icyo kintu cyo kuvuga ngo abumwe agatukisha abandi umuntu nyine kuvuga ngo kugendana n'abantu ugasanga na abasinzi kandi wowe utajya hari uvuge ngo ntabwo ndo umusinzi babone ugendana nawe birashoboka ko inshuti zawe okay ntabwo babyoroshye kuba wabahindura gusa nanone ushobora kumvisha abantu ko ibyo ba nyine ibyo bari kunyuramo n'undi wese ashobora kubicamo kandi bigahinduka niki noneho mu mboni zawe niki gikwiye gukorwa kubera ko tumaze kubona case nyinshi cyane pe nyinshi aho batasinze ngo baryame mu muhanda cyangwa bagwirirane wabonye video minsi ishize y'abantu basambaniraga mu muhanda I think ko wayibonye ubonye abambaye ubusa muri arena muri Camp Kigali birabaye ni ikireti ikwiriye gukora cyangwa ni iki nyine abanyarwanda dukwiye gukora kugira ngo dufatirane hakiri kare ikintu cya mbere abayobozi bacu cyangwa leta ikwiriye gukora ntabwo ari ukuvuga ngo wa mwana uramufashe umujyana kumufunga cyangwa kumuhana icya mbere ntabwo uzi ikintu cyabimuteye ntabwo uzi ikibazo yageze icya mbere na mbere bajya babanza bafate umuntu uwo muntu wagize icyo kibazo cyangwa umuntu wakoze iryo kosa bamuganirize bamenye impamvu nyine ibyabaye hari umukobwa ntabwo nibuka amazina imbaye nanayibuka sinayavuga kuri kamera warumaze iminsi asirikira ku mbuga nkoranyambaga zirimo na YouTube avuga ko we ngo yiteguye usanzwe yambara n'ubusa ku mbuga yiteguye gukora buri kimwe cyose kugira ngo abone amafaranga wakora buri kimwe kugira ngo ubone amafaranga ntabwo ari buri kimwe ni nk'ibyo utakora icyo ntakora cya mbere ni kwicuruza kwicuruza twese ko bavuga ko twicuruza ukwicuruza biratandukanye kuba wakemera kuryamana n'umuntu kugira ngo akwishyure kuba wakwemera kugira ibintu by'urukoza so nukora kugira ngo bakwishyure njyewe ku giti cyanjye ntabwo ibyo nabikora kugira ngo mbone amafaranga ariko abantu bakavuga ko uba ugurishije urugingo gusa utanze urugingo kandi hari n'utanga amaboko na gutanga urugingo hari ingingo ugomba gutanga nuse kuki batubuza kwambara ubwo busa nimba gutanga urugingo nta kibazo kirimo rwose hari ikibazo kirimo kirimo si amafaranga se none se umuntu wabyutse akajya mu kiyede agakoresha amaboko undi akabyuka akajya nyine muri iyo gahunda agakoresha iyo gahunda bose si ugukora ntibakoresheje ibice by'imibiri yabo babikoresheje ariko ntabwo babikoresheje byemewe umwe yakoresheje amaboko ye turabizi twese tubereyeho gukora kandi ntabwo wakora udakoresheje amaboko yawe ariko kuvuga ngo ugiye kugurisha igice cya ntabwo okay ntabwo ari ukukigurisha ni nko kugitiza reka mbivuge kugitiza nko kugitiza ukemera kuba waryamana n'umuntu kugira ngo aguhe amafaranga ntabwo nabyo biri mu ntabwo biri mu ndagagaciro ze ariko se urumva umuntu niba wenda mugize inshuro imwe ngo akaguha miliyoni wenda ebyiri ukigira Dubai ukaryama ku mucanga nk'abandi hari icyo biba byisha biracyica cyane wowe ushobora kumva ko nta kibazo kuko nta n'uwababonye ariko hari icyo biba biri kwangizamo imbere muri wowe byangiza icyo ubwo rega ntago okay ntago bizi ntago birambaho gusa ikintu ukoze rimwe kabiri gatatu ugera nyine ukaba addicted nacyo rero uko kuba addicted niko uzajya unabikora none nta n'amafaranga ntaki wari wagera nka Dubai oya ni hehe kure wagiye hanze y'igihugu Tanzania. Wagarukiye Tanzania. Umuntu arakofarinza guhaye offer iryoshye ati za telefone zigezweho nziza iPhone wenda 15. Ndakubitaho n'ikibanza. Bana b'abakobwa batunze telefone nziza by the way. Wowe ntabwo ukifuza? Okay ndabyifuza ariko ntabwo mbyifuza bivuye mu maboko cyangwa bivuye muri ubwo buryo. Mbyifuza nabikoreye nakoresheje amaboko yanjye kugira ngo mbikorere. Bakavuga ko bigoye bamwe bakanavuga ko impamvu abakobwa turi kubabona muri izo ngeso kenshi ari uko urubyiruko rudafite akazi. Bwaba ari uburyo bwiza bwo gukwepa ubushomeri.
ntabwo ari uburyo bwiza nyine barabikora kugira ngo babone uko babaho niko navuga uko kubaho neza bifuza kugira ngo abe ariko babaho gusa ntabwo ari uburyo bwiza ariko birangira babayeho neza abana babaho neza tugeretse abana baritwara ubu ntiwasigaye inyuma aya ntabwo nasigaye inyuma ni iki se biraza kugenda gute turababuza turabareka turakora iki ntabwo babuze umuntu ikintu yatangiye akaba amaze gukura n'ubu ngubu ari byo akora ntabwo wabimubuza biragoye gusa ahubwo inama twabagira bitekerezeho kwitekerezaho se buri muntu ntiyitekerezaho ahubwo wenda ntekereza ko ari nayo mpamvu babona ari bwo buryo bwo kubona ubushobozi ntabwo biba byoroshye pe ku ruhande rwanjye ntabwo nabikora gutyo kugira ngo mbone ubwo bushobozi ahubwo nakora cyane kuko ntabwo ikintu cyose wakoreye ugiha agaciro kurusha icyo utakoreye yego Eliane ni nk'ibiki like umwana w'umukobwa of your age dutangirana nakubwiye ko usa neza ni nk'iyihe mitego nk'itatu simbuka mu cyumweru imitego yego ntabwo ari mu cyumweru nyine bisimbuka bihoraho bibaho nyine ko ushobora guhura n'abo bantu ahubwo n'abantu baba bashaka kugira ngo wowe ubahereze ibyo bice byawe by'umubiri nabo bisubireho ntabwo ari byiza none se si uburenganzira bwabo gusaba uretse ko urabonye ngo byabaye guhoza ku nkeke none se kugutereta ntabwo ubyemera wowe kugutereta rega umuntu umukobwa wese arateretwa arateretwa ahubwo uko ubyakira cyangwa uburyo ubyitwaramo none kuri kubabuza ntabwo ndi kubabuza kuntereta mva mu ntereta rwose bizahira nta kibazo rega umuntu uje nko kugutereta ni iki yitwaza like nyine aza ari umuntu umeze gute afite iki akwiye kuba yujuje iki azaze azabimenyeraho ngaho nta kibazo tanga pasi hari umupasiteri nawe wenyine uvuga ngo tanga pasi wa kintu nta muntu ushaka guha pasi yego turi kugana ku musozo w'ikiganiro kubera ko ndagufatiranya muri gahunda wari urimo uvuga ngo Eliane ntabwo ari buncike ubukene bukwiye gutuma dutakaza indangagaciro ntabwo bikwiriye habe na gato ntabwo bikwiriye kuko ikintu cyose ugomba kukigeraho waravunitse rero ntabwo ushobora kwemera gutanga ibice byawe by'umubiri kugira ngo ubone amafaranga ahubwo reka dukore cyane twiteze imbere yego umwana w'umukobwa uvuka mu muryango ukennye ashobora gusa neza atasambanye birashoboka cyane yandaritse birashoboka cyane bigaturuka hehe bituruka rega no gutekereza ko ufite mu mutwe hafunguye apana kuvuga ngo ngiye gutanga ibice byanjye by'umubiri kugira ngo mbone amafaranga ahubwo ukavuga basi se gato mfite sinagaheraho nkakazamukiraho yego urakoze cyane ubu gahunda ni iyihe nkwifuriza umwaka mushya cyangwa turateganya kubonana vuba aho unyifuriza ntawamenye uko ibintu bigenda ntawamenye wabona guhura bitongeye oya wabona twongeye guhura tujya gusoza arakoze jado aranyibukije siko nari nibagiye ko uri umufotografe wanda batugane ndi umufotografe urancangamo agafoto ryari nta kibazo igihe uzashakira ziriya gahunda zindi za gahunda zindi nkusanzemo se turatumiwe uratumiwe nta kibazo yego hanyuma reka dushimire quality in ni hotel nziza iherereye hano ku Kicukiro quality in kabisa uva usa nkuza mu kujyanza ruguru y'icyapa cya new life ibyo nibo baba batwakiriye nge na Eliane kugira ngo turusheho kuganira dutekanye Eliane reka nkushimire wakoze kandi nizeye ko n'ubutaha izi mikoro ewana ntacyo nubwo wanyuye mu makuru kuri ya gahunda yindi oya ntacyo.